Bamwe mu baturage batari bishoboye bari batuye mu murenge wa Mageragere nyuma bakajya gutuzwa mu murenge wa Kigali mu mudugudu w'icyitegererezo barashima ubuyobozi ko bwarabatuje ahantu heza ariko bakagaragaza ko bakomeje guhura n'imbogamizi nyinshi zigiye zitandukanye kuva bahagera bitewe n'uko iby'ubuyobozi bwabemereye batarabihabwa kuva bahagera. Kuko tujye batwubakiye bakoze neza baduha aho tuba, none aho ikibazo n'ubwo batuzanye ariko batuzanye nta cyo kurya ngo tuba tumaze. Twageze kuwa kabiri, none tugeze kuwa gatandatu. Twarageze hano mu cyumweru gishize kuwa gatanu, tukaba tugeze kuwa gatandatu. Ubu nta kintu dufite mu nzu cyo kurya. Mfite umurwayi, nta kintu mfite cyo kumujyana kwa muganga. Inzara yitumire nayo ko ntacyo dufite cyo kurya. Kugiye kudufasha inzu byo kwiyorosa n'amarido, buri gikoresho cyose. Ariko ibyo twabashije kubona n'ibiri turyamaho n'izi ntebe, nta kindi kintu twari twabo. Imibirenda gutwica, ubu ibiheri biba birimo guturya, reba abana batangiye no kurwara, reba ngo hanze araryamye. Aba baturage bakomeza basaba ko ubuyobozi bwagira icyo bukora kuko bari kuba mu buzima bugoye, bakaba bamaze no gukuramo uburwayi. Umurenge ntabwo uratugeraho, ariko ubu ngubu bavuga kuko ngo twagomba kuba twaraje mu nzu hano ibintu tukaza tubisangamo. Ubu twa ikintu batugejejeho ni matora n'intebe gusa, ndumva nta kindi gihari. Nsaba ubuyobozi kugira ngo butuvugire babashe kutugezaho ibyo kurya, kandi n'imiti nayo itwegereye dirinanga, ntituhamenyere, ntituzi n'aho ibiro riri. Tukaba twasaba ko mwatuvugira mu nzego zo hejuru, tukaba twashobora kubona ibikoresho n'ibyo kurya no kugira ngo tubone umuti ishobora kutuvura. Ntabwo icyizere twabigereraho kubera bitewe n'uko nta mpamvu, nta n'igihamya cyatwemeza ko batugeraho, uretse ko tubona indi mirenge igenda iza gahoro gahoro bakatwizeza ko natwe tubashobora kutugeraho. Rwose nimutugirire ubuvugizi, mutuvugane rwose, kuko nimutatuvuganira rwose nta kuntu turamera. N'umuriro kibazo cy'umuriro nta muriro twese dufite, ndi uruhande rumwe umuriro. Ubu icyo twasaba ni ukutuvuganira bakaduha amashuka, dushyira n'amarido yenda tugakinga nyine kuko byo bakoze byo ni byiza pe, baduha amarido n'amashuka n'icyo kurya. Mu gihe abo baturage bimurwaga, ubuyobozi bwabasezeranyije ko bazasangamo buri kimwe mu bikoresho nkenerwa harimo ibifungurwa. Gusa kuva bahagera nta na kimwe bigeze babona mu gihe gisaga ibyumweru bibiri bahamaze. Mu gihe buri murenge wita ku baturage babo, abatujwe muri uwo mudugudu wo mu murenge wa Mageragere bo nta cyizere bafite ko ubuyobozi bwabo bushobora kuzigera bunabageraho. Bagerageje kuvugisha umuyobozi w'umurenge wa Mageragere ariko amaze kumenya ikibazo uko kimeze ntiyongeye kutwitaba. Iyi nkuru tuzegarura ko mu makuru yacu ataha.